Zaburisha. Gana Yesu asifiwe. Abanezerewe, haleluya. Tuzamura amaboko duhereze Imana yacu icyubahiro. Ndanezerewe kuba hano. Amazina yanjye nitwa Ndirame ya Mosi, umuhanzi bakunze kwita mwene Dawidi cyangwa icyo yanditse. Ndagira ngo umuntu mwicaranye uzamura agatoki nk'umuntu uri kwandika. Zamura agatoki nk'umuntu uri kwandika. Umuntu mwicaranye mu ndebere mu maso umubwire w'icy'Imana yanditse aracyanditse. Umubwire w'icy'Imana yanditse aracyanditse. Abantu babyumvise ni mutare, haleluya. Imana iguha iminsi, baguha ukwezi Imana iguha amezi, baguha umwaka Imana iguha imyaka, bagutera ishoti Imana iragusama, kandi baguteye muri pozisiyo Imana yicayemo. Komera cyane ntacyo uzaba, icyo Imana yanditse agize gute yaracyanditse. Ubu kandi turirimbe buri muntu wese yiranga akomere Imana amashyi, Imana igumye ibigenze neza. Yeah.
mubwire ngo birahindutse mubwire ngo birahindutse mubwire ngo ibiguhiga byose byamaze guhuma mubwire ngo ibiguhiga byose byahumye zamu Yeah.
Amen. Bye.
Hallelujah. Hallelujah. Nawa pere, nashona
mesa muturagira ni neza kudutaza gusenga no kwitanga cyane Yesu yabiremye aranezerwa ku iherezo rya Marira Nyagasumba bacu muturagira ni neza mudutoza gusenga no kwitanga cyane Yesu yabarete aranezerwa ku iherezo rya Marira Hazabaho kuramya no kwimba Imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabanesheje Hazabaho kuramya no kwimba Haleluya Imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabanesheje Hazabaho kuramya no guhimba Imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabanesheje Haleluya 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 Ukawera w'Imana rekuganze Yesu Haleluya hazabaho kuramya no guhimba Imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabanesheje amashyi yanyu ari he hazabaho kuramya no guhimba Imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabanesheje Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Onu zamashi, hallelujah. Yena mumaru zawa mwijuru, hamane zero, iti fuzo vizawa nilanyye. Yeseyo, hawa,
Thank you.
nabiri amana ndabikwerese aiwe uzabikorere ibi ndagira ngo buri muntu wese azamura ibiganza byira imana ngo nibisigaye uzabikore uzabikorere uzabikorere ibyo ukoreye mama yeme nabiri ibisigaye nabyo turayibyeretse uzabikore uzabikore nabiri yamana we nabiri yamana ndabikore uzabikorere uzabikorere kwiyubahisha ayo mashini abara imana uyu mugoroba uyakome uyishimire wavuga ibyawe bwakwira bugacya ineza ineza yawe sinayirondora kuva nyiri mu nda ya mama abo zavuyemo aiwe no mu mikamba kambiye harabasigaye aho ngaho no mu mikurire harabagiye bagenda na bugingo n'ubu buri munsi baragenda kuba nyihumeka ni wowe mbikesha mana nabiriya mana ndabikweretse aho ngeze uyu munsi ni wowe mbikesha data nabiriya mana ndabikweretse nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere ibyananiye imiryango nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere kwiyubahisha abantu bafite ibyo yakoze bayongera amashyi n'ubundi aho mvanye ni kure cyane tubije amaso inyuma bindemere icyizere ko nabiri uzabikora wafashe ibitagira ishusho ubihe ishusho uzibyerekezo undangira inzira mbona birangiye urabitangiza ayiye nabiriya mana ndabikweretse nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere kwiyubahisha nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere ibyananiye abaganga nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere kwiyubahisha nihagira ubishobora yongera amashyi nta kintu bitwaye hari ubishoboye ashyiremo n'impundu ubuzima nakuriyemo ni wowe ubuzi ibikomere mfite ku mutima ni wowe ubizi kuba nyihume kuba bazima n'umugambi wawe abantu bose bavuze ngo iruhuko ridashira warongeye undeshaho aho banjugunye urahanoragurayo nabiriya data ndabikweretse inshuti n'imiryango bashobora kubyima amahirwe ariko mana ni wowe twese turirimbe ngo nabiriya mana we ndabikweretse niba hari ufite n'icyifuzo azamura ibiganza uyu mugoroba akereka imana zamura icyifuzo cyawe gishobora gukemukira aha uzabikorere kwiyubahisha nabiriya mana we nabiriya ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha
ayo mashini abara imana izabikora uyakome cyane ababyeyi bayivugiriza imundo amen amen turabagabo bo kubihamya uyu ndirami ya mose umaze kuririmba imana ikura kuri twarabanye mwivuga butumwa kera yarashonje buri umureba twese amaso yaratuvuyemo turashimima ntabwo nzi kubivuga cyane ariko reka mbabwire turagera aho twifuza kugera nta nubwo tukira aho twahoze uyu munsi harutejo hashize ubikotoroye nuko dukunda guhora tubona ibyo tubura ariko satani najya kwereka ibibura ujye umwereka n'ibihari n'agatangazo dushaka gutanga abari muri protokole abari muri serivisi binjire mu rusengero kugira ngo bafatanye gahunda bose bihute amen satani najya kwereka ibibura ujye ukunda kumwereka ibihari nurangiza umubwire ngo iyakoze biriya izongera ikore n'ibisigaye haleluya kuko ibyo yakoze kandi nibyo byari bikomeye kuruta ibisigaye akubwire ngo ni abana ugira umubwire ngo iyamaye umugabo nizanyima abana akubwire ngo nanzu ugira uyishimire ko iherutse kuguha ikibanza akubwire ngo nta modoka ugira umwereke perime umubwire ngo niyazana perime nta modoka akwereka ibibura wowe umwereka ibigize bite ibihari ni ukuri mureke tuyikomere amashyi mu ruhande rwa buri mwumwe imana yabaye mu ruhande rwe tugiye kuririmba indirimbo ya kabiri yitwa warayirengeje nibarekeraho nimba hari umuntu wayirengeje aba ari uyikomere amashyi wenyine nimba wicaranye n'umuntu mu byumva kimwe umubwire ngo iminsi satani n'abadayimoni bakubariye warayirengeje nibarekeraho iminsi satani n'abadayimoni bakubariye warayirengeje nibagire bate nibarekeraho bareke imana ikore kandi isohoze amasezerano hari ubwo tuvuga ibi abantu bamwe na bamwe ntibabyumve ariko ndagira ngo nkubwire ngo kuba ukiriho niwumva imana ivuga ngo nzemera nanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe ntabwo ari ihene nta nubwo ari n'intama nta nubwo ari inka hari abantu bajya bagenda ariko imana igakomeza ikarinda umugambi kigufiteho ugakomeza ukabaho mbwirira umuntu mwegeranye ngo aho wakiriye hari abandi bahapfiriye urwobo daniyeli yavuyemo ntabwo mwibuka ko hari abo zamize bunguri igiti Moridekayi yari kumanikwaho bihindutse ntabwo mwibuka ko hari uwakimanitsweho umuriro Saduraki na Meshaki na Abedenego bawuvuyemo ntabwo muzi ko hari abo bajugunyemo bagasha bwira umuntu mwegeranye ngo uyakurengeje biriya izakurenza n'ibiri imbere nzamurira iyo ndirimbo ababishoboye bahaguruke turirimbe mu izina rya Yesu dukurira Imana ubwatsi ayiwe umerere sedati icyubahiro nta kintu bitwaye futeri haruguru warayirengeje nibarekera ayo mashini abara imana uyakomeye warayirengeje nibarekera ongera uririmbe ngo warayirengeje nibarekera upfa imana ireba aho abantu batareba yitegereje inzobo zose wasimbutse yitegereje kurengana uhora urengana yitegereje amaruzu uhora upangirwa yitegereje ibinyoma bakubeshyera yitegereje akagambana uhora ukorerwa yitegereje abanzi bagukikije harimo n'abohereza ibitega abandi bakohereza amahembe ariko imana iri mu ijuru imanuwe no kureba aho byabereye igasiga irangije dosiye amagambo adashira abayirengeje kuyongera amashyi iminsi bakubariye kumara wagisute warayirengeje nibarekeraho nibareke imana igira ite nibareke imana ikore nibareke imana nayo isohoza amasezerano bareke igite bareke imana ikore nibareke imana nayo isohoza amasezerano hari umuntu wayirengeje yongera amashyi wakuroza imana ikayikora
kurenza baguteze imana ikayikurenza aya mashina yawe mana ubabwire yuko imigambi yabitazahama uti yabanye na Saduraki na Meshaki na Abedenego nubira cahari uti yabanye na Danieli mu rwobo rw'intare nubira cahari uti yabanye na Hanika muha Samweli nubira cahari uti yabanye na Aburahamu na Sara nubira cahari uti yabanye na Dawidi mu rugamba nubira cahari kandi yabanye nawe cya gihe nubira cahari uti ikindi unabibutse yuko uko yahoze n'uyu munsi ari kwiri nubira cahari bigutere kubabwira uti umva iminsi mwambariye nayirengeje nimurekeraho twese imitsiwe imyitsi bakubariye kumara wagize ute urayirengeje nibarekeraho nibareka imana igira ite bareka imana ikore nibareka imana nayisoza babyeyi bareka igira ite bareka imana ikore nibareka imana nayisoza amasezerano ayiwe aya mashe aya mashe aya mashe izi mundu we izi mundu we batarashatse ariko ntibazamara na kabiri bakakubarira none muracyari kumwe warayirengeje ntibarekeraho batarakijijwe ariko ntishakabivamo bakakubarira none agakiza uragakomeje warayirengeje ntibarekeraho batari kwiga ariko nazayarangiza bakakubarira none warayarangije cyangwa se urayakomeje warayirengeje ntibarekeraho wakwinjira muri korali batabiraye nimba hari umuntu wayirengeje ndagira ngo uyu mugore bayikomere amashyi ababyeyi bayivugirije impundu ndagira ngo tuyishimire tuyikurire ubwacu muri iki gitaramo cya mama yeme tubwire imana ngo warakoze kuturinda tubwire imana ngo warakoze kuduhagararaho buri muntu wese ayikomere amashyi uko abyumva ayikurire ubwatsi hariho n'abagore umuhamagaro nk'abaguhamagaye bakakubarira igihe uzananirwa warayirengeje ntibarekeraho kubw'ibibazo n'ibigeragezo duhurira nabyo mu isi bakakubarira ngo bazabona wiruka ku gasozi none uyinambyeho warayirengeje ntibarekeraho nimba hari undi ubyibutse azamure haleluya ntacyo bitwaye nyabagahaguruka ngo bakwirukane bakakubarira none uracyakariho warayirengeje ntibarekeraho buri wese ndagira ngo yihanurire imitsi bakubariye kumara ngirira gutya narayirengeje ntibarekeraho nibareka imana igira ite nibareka imana ihanurire nibareka imana nayisoza ihanurire uvuge ngo narayirengeje bareka imana ikore nibareka imana nayisoza aya mashini y'abantu bayirengeje mpano uyu mugoroba izi mpundu ni iz'abantu bayirengeje muri iki gitaramo ayi warayirengeje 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 ntibarekeraho iyo baguteze warayirengeje ntibarekeraho iyo bakubariye warayirengeje ntibarekeraho nibarekeraho uhobere umuntu mwegeranye umubwire ngo niri imbere uzayirenza kubera imana harimo umurokore wazamura haleluya niyo yaba umwe nayo uzayirenza kubera imiyaga yose niyihagarika yavuze ngo tuza byose biramwumvira yehe